dushimiye rero Imana yaturinze tukaba tunashimiye mwebwe mwese duhuriye hano ku buzima butoshye. Muri aka kanya rero insanganyamatsiko ngira ngo tuvugeho nirebana n'utubuto bamwe bakunda kurya cyangwa se bamwe tukabasharirira bakatwanga, ariko ni imbuto zizwi cyane, abana bo barazikunda cyane. Imbuto bamwe bazi ku mazina atandukanye n'ay'abandi, ariko none ubwo biterwa naho waburi akarere cyangwa se igihugu. Ni imbuto zitwa gaperi, bamwe bazita gaperi, abandi bazita imbuhu, abandi bazita imihuhu, abandi bazita intunutunu, abandi bazita arkekenge, ndetse hari n'andi mazina menshi cyane. Izi rero hari bamwe bapfa kuzikoresha bibwira ngo nta kamaro zifite, ariko zifite akamaro kanini cyane ku buzima bwacu. Mutese zimaze iki? Izi gaperi zifite akamaro kanini cyane, kanini cyane, kanini cyane ku buzima. Tutaragira icyo tuzivugaho rero tubanze tubabwire ko izi mbuto ari imbuto zikomoka muri Aziya y'Uburasirazuba, muri Aziya y'Uburasirazuba ndetse no mu Bushinwa. Izi mbuto akaba ariho zikomoka, uretse ko muri iki gihe zihingwa cyane, zikunda guhingwa mu gihugu cya Colombia. Ubwo rero ni imbuto zakwiriye isi yose bitewe n'uko zikunda kororoka cyane, ndetse zikaba zikunda gukwirakwizwa n'inyoni ahanini. Mutese zaba zimaze iki? Ese ni ugupfa kuzirya gusa? Oya, ntabwo ari ugupfa kuzirya gusa. Biba byiza ko tujya dusobanukirwa n'akamaro k'ibiribwa kugira ngo tujye turahitamo ibiribwa bitunogeye bitewe n'icyo dushaka kugeraho, bitewe n'aho dushaka kugeza ubuzima bwacu. Rero mu izina rya gihanga izi zitwa Physalis peruviana, niko zitwa Physalis peruviana. Zikaba rero ari imbuto urya cyane cyane iyo zihishije neza, tukaba ari utubuto turyohera, ariko nanone ukumva harimo agakarihe gakomeye cyane, nyine ukumva karinjira pe mu buryo bugaragara, nkuko n'ikinyomoro kiryohera, ariko noneho warya ukumva harimo akantu kameze nk'agashariye nyine nk'agakarihe. Rero akamaro ka mbere kizi arkekenge gaperi ni ugusohora imyanda mu mubiri, kuko zifite ubushobozi bwo gusohora imyanda mu mubiri. Zikaba zikungahaye kuri bya bindi nyine bisohora uburozi mu mubiri cyangwa se imyanda y'ubumara yangiza umubiri, bityo zikaba zigira uruhare mu kurwanya za ndwara za twibanire, bamwe bita twibanire abandi bakazita indwara z'akarande, ndetse ni za zindi bita indwara z'injyana muntu maladi letal, harimo na kanseri. Ubwo rero ni zimwe mu mbuto ushobora kwitabaza mu rwego rwo kurinda umubiri wawe, kuko zikungahaye ku byo bita carotenoide ndetse n'ibyitwa polyphenol. Ibi ngibi rero tukaba tubisangamo ku buryo bugaragara, zikaba ari nyinshi, kandi noneho bikaba bizwiho gukingira indwara za kanseri y'amoko atandukanye muri rusange. Abandi bantu bakunda kuzikoresha izi gaperi ni abantu bafite ikibazo cyo kubyimbagana, haba kubyimbagana umubiri wose, haba kubyimbagana mu ngingo nk'abarwaye za gute, ngo n'ababyimbaganye mu ngingo hiniro nyine, n'abantu barwaye indwara zituma bagira uburibwe buhoraho, cyangwa se abantu bashobora kuba barwaye imitsi ipfundikanije, yaba iyo ku maguru cyangwa se iyo mu kibuno, ari nabyo bita hemoroide cyangwa se indwara ya karizo. Utu tubuto tukaba tuzwiho nanone kuba tugabanya umuvuduko w'ikirenga w'amaraso, amaraso agasubira ku muvuduko mwiza, agatembera neza mu mubiri. Ikindi nanone tuzwiho ni uko tujya turwanya urugimbu rubi rwa cholesterol mu mubiri, ni ukuvuga cholesterol mbi. Ubwo rero tukaba tunasangamo icyo bita acide oleic ndetse na acide linoleic. Izi ngizi nyine acide oleic na acide linoleic zikaba zizwiho ko zifasha umubiri kurwanya iyi cholesterol mbi, ndetse no kuringaniza urugero rwa cholesterol nziza mu mubiri. Ubwo mu yandi magambo tukaba ari utubuto twiza cyane dushobora gukunda gukoreshwa n'abantu bafite ikibazo cya diabete, cyangwa se bashaka kwirinda ikibazo cya diabete, nyine indwara ya diabete, imwe mu ndwara eshanu z'ibikatu ziyogoje isi cyane. Utu tubuto nanone tuzwiho by'umwihariko kuba turwanya impyiko, ni umuti kabuhariwe ku ndwara y'impyiko, by'umwihariko ubwo ngubwo, haba no ku zindi ndwara. Ushobora kuzikoresha ufata utubuto tugera kuri 15 ku munsi, ukarangiza iminsi 10 ukoresha 15 ku munsi. Ushobora kudukoreshereza icyarimwe, cyangwa se ugafata 5 mu gitondo, 5 ku manywa, 5 nimugoroba.
kandi niyo warenzaho ntacyo biba biragutwara kuko nibyo kurya bisanzwe. Ubwo rero tukaba by'umwihariko dukoreshwa dutyo mu rwego rwo kurwanya indwara y'impyiko ariko no kuzina indwara cyane cyane nk'umwijima ku rwego ruhanitse. Ubwo rero ni zimwe mu mbuto zishobora gufasha izi ngingo ya umwijima, yaba impyiko umwijima ntiwangirike n'impyiko ntizangirike kandi izi ngingo zigakora neza, bigatuma rero n'izi mbuto baziha umwihariko w'uko zongera imbaraga mu mubiri bitewe n'uko umwijima iyo ufite imbaraga impyiko zifite imbaraga n'imyanda yasohotse mu mubiri uburozi cyangwa se ubumara bwagomba kwangiza umubiri bwasohotse mu mubiri wawe, umubiri wawe ntakabuza ugira imbaraga zikomeye cyane. Ubwo rero nanone bitewe n'uko utu tubuto twa gaperi cyangwa se arkekenge tuba dukungahe cyane kuri ziriya karotenoide bituma zigira umwihariko nanone wo gukingira cyangwa se kurwanya indwara zibasira amaso, kuko ibintu bikize kuri karotenoide biba bifite n'umwihariko wo gukingira indwara z'amaso cyangwa se kuzivura amaso akareba neza kandi amaso ntasaze imburagihe muri makeya umuntu ataragera mu zabukuru. Ikindi nuko nanone utu tubuto tujya tuzamura ubudahangarwa bw'umubiri wawe bitewe nuko harimo vitamine C nyinshi cyane, bituma rero izi mbuto ziba ingenzi mu kongerera imbaraga umubiri ndetse no kongera ubudahangarwa bw'umubiri cyangwa se kuzamura ubudahangarwa bw'umubiri. Muzi neza ko iyi vitamine C ijya ituma insoro ntuku ndetse n'insoro zera zishobora gukorwa ku bwinshi mu mubiri wawe. Muri makeya vitamine C igira umumaro mu kongera amaraso, kuko tuzi neza ko umunyu w'ubutare fer ari wo wongera amaraso, ariko nano niyo umunyu w'ubutare ugeze mu mubiri ugasanga umubiri wawe ukennye kuri vitamine C bwa butare winjiye mu mubiri wawe wariye mu byo kurya icyo gihe nta kamaro bushobora kukugirira. Ubwo rero biba bisaba ngo ukoreshe ibikungahaye ku butare ariko nanone ube wakoresheje n'ibikungahaye kuri vitamine C, yayindi itajya iboneka mu byo kurya bitetse, iboneka byanga byakunda mu byo kurya turya ari bibisi bitagombye gutekwa. Ubwo rero murumva ko aka kagaperi ari ingirakamaro ikomeye cyane, ni imbuto z'ingirakamaro ku mibiri yacu mu yandi magambo. Gusa icyo twababwira wenda cy'umwihariko kuri izi mbuto ni uko zitajya ziribwa zidahishije neza, bisaba ko utegereza ko zihisha neza hanyuma noneho rero zamara kwera neza zeze neza zihishije ukabona kuzikoresha bitewe n'uko z'ubwazo ziba zifitemo uburozi. Ntabwo ari byiza ko ziribwa zidahishije neza, bisaba ko uzireka zigahisha neza. Abashaka amakuru menshi rero mujye mukunda gusura nka ruriya rubuga rwo mu buryo bw'ikoranabuhanga urwo bita Doctissimo ndetse n'izindi mbuga zitandukanye haba kuri Google ndetse n'ahandi. Ariko nanone nk'abakunda gusoma ibitabo muzasome nk'iki gitabo La Santé par les Aliments, nacyo muzasangamo amakuru make arebana n'izi mbuto ndetse n'ahandi n'ahandi cyane. Mujye mukunda gukora ubushakashatsi mu buryo bugaragara. Tukaba rero tugira ngo dusubikire aha, ariko mbere ya byose ubwo abantu bajya bagira ibitekerezo bagira ibyifuzo mushobora kuduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp kuri nimero dukunda kubaha ni 0788132176. Ubwo ushobora kutwandikira niba uri hanze y'u Rwanda ukongeraho +25 78 85 136 76. Ubwo rero tukaba twajyanirana ku makuru yose tunyuza hano ku buzima butoshye. Rero turababwiye tuti nawe utaha ubwo turi kubategurira n'ibindi nabyo twiteguye kubagezaho mu gihe gito cyane, mukomeze mugume hano ku buzima butoshye tuhabane. Ni byiza, ni byikundiro kubana namwe, muraba agaciro turaba agaciro, mureke dukomeze rero tubane ku buzima butoshye twungurana ibitekerezo bishobora kutugira akamaro bikakagirira ndetse n'abacu. Igisigaye rero nuko twababwira tuti tubaragije Uwiteka Nyiringabo abahire kandi arwaze abarwaye ababera umurwaza ababera umuganga mwese Uwiteka abahire mu izina rya Yesu, amen. UBTV ubuzima butoshye.